Oh yes, reka nongere mbahe ikaze mwese aho muherereye hose, nizere ko mumeze neza cyane. Nitwa Jayce, iyi ni Umutaka TV. Ngewe ndi umuji w'Abanyarwanda, Mr. Mike Next Dream Boy, still Mr. Humble. The reason why JC. Ubu rero ndi kumwe n'umusore mwiza cyane mwakunze muri benshi, yitwa Eddie. Aha, mwagiye mumumenya cyane mu ndirimbo yacuranze ya Juno Kizigenza. Ari bwongera nayinyuremo gake cyane, hari akantu mutakunze ariko muza gukunda, ndabizi neza cyane. Njyewe nitwa JC rero, Eddie reka tumwegere ari nako akomeza akora mu mirya. Hari indirimbo acuranze mu kanya mwabonye, niyo aje kuducurangira neza cyane. Hari indirimbo nakunze bro, ariko hagati aho umeze ute? Ewa kabisa, ni OG kabisa. Umeze neza? Ewa. Nta kibazo cy'imbeho? Ni wane. Okay. Hari indirimbo mbonye mu kanya wari uri kunyuraho. Iba igende. Eh? Turiya turimo natwo ndadukunda man. Ndadukunda cyane, ariko- Turiya tuntu aba ari neza. Hari ukuntu bujya bucya mu gitondo nka saa 11, bakadukisha kuri Radiyo Rwanda. Wenda Natega amatwi wenda nkumva nyine. Radiyo si ugira ngo ni iriya yonyine, ni nyinshi. Ni nyinshi. Hanyuma rero reka wongere unyuremo gake, ugenda ugakirigita ukuntu twumva. Naribi man. Aha. Gendere ndananiwe, gendere ndananiwe, naraguyaguye uranga none ndananiwe. Yo. Oh, naniwe, igendere ndananiwe, naraguyaguye uranga none ndananiwe. Yo. Okay. Ako kantu rero hari ahantu ugera ngo Naraguyaguye uranga none ndananiwe. Aba yamunanije niwe. Aba yamunanije, abo ntako ataba yagize man. Musa, wari umeze ute se? Meze neza man. Duherukana mu minsi yashize. Eh? Herukana zamani nyine tu. None ubu se tuzaniye agashya? Agashya. Hari indirimbo wasubiyemo neza noneho. Iyihe? Ya yindi. Nyine yiyambwira man, ujye unyibutsa. Ni nyinshi, ariko hari indirimbo abantu bakunze, ndabizi nk'uko muri kubibona aho ngaho hepfo muri izo No mu video gitabo. zindi atari rero no mu gitabo, ni nyinshi wacuranze hariya, ariko hari indi, hari akabiti bakunze cyane kariya kuriya mutipe kabisa ngo Ntago koma Ariko iryo koma ryanyu ntaho. Kariya kantu baragakunze bro, nshaka noneho yuko ukanyuramo ni noneho fresh. Neza se. Kandebe man. Ariko iriya ndirimbo man mwikundira iki? Iriya ndirimbo impamvu Ko nabwiye ko ndi umwana w'Imana. Wenda nizo birumvikana, yego. Okay, ariko ntareba, ariko ubwo ugashaka nko gusubiramo. Ndagashaka kabisa. Ewa, ariko je ahantu ngira ngo ntabwo koma iki n'iki, kuharenga kuhanisha Yesu si Hari ahantu rero ni sawa cyane. Reka tukwinginge wenda udukoreremo gake. Aha. Imana ima y'urukundo. Ngaha twagiye. Aha. Mahe twiza kamuvi, mahe twiza kaganya, mani mayi ubutunzi nakwataye gukomama. Nagukoma amabyo naguha bataguhaye. Aha. Wabura itaye irahishe akunda birenga umutima wanjye uninye naranyuzwe, amarira yose warize kubwe mu iya Chaga. Eha, sasa rero wenda mu busanzwe usanzwe ucuranga gitari se? Cha, musanzwe rero. Ubusanzwe ushize namubwiye ko gitandi kwiga, sibyo? Ntabwo nakwirata ku bafana. Wowe komerezaho kabisa. Nabonye abantu benshi bakubwira ati: "Congs, move up kabisa, komeza, raza." Zaza, man. Za urumva nabonye comment nyinshi, wowe ntiwazibonye se? Cyane, nazibonye nyine. Hari abantu benshi mwagiye mumuhamagara kuri iyo nimero muri kuyibona. Ari nako nanjye mwagiye munyandikira inbox mumbwira ati: "Kabisa uriya mutipe, ati iriya kitari yari yakoresheje ntabwo yari sawa, ntabwo yari irimo neza, yari iri normal." Sinzi ukuntu bagiye babivuga, ariko noneho uyu munsi nemeye ndavuga ati: "Reka nkuzanire kitari ya danger." Anyway. Mu busanzwe ariko ndabona ikintu uri kubura uzi? Ari gupfira ese bro? Hari kubura amasomo ari kuba make kabisa, ni Ari kuba make. ukugerageza ukazamuka. Buri mwanya, man, kubera ibintu by'ama stress, ariko muri iyi minsi ndahugutse. Ewana kagitari ndaza ugasobanukirwa none sigaye. Ubu noneho rero ndabona iminota iri kutugendana kandi tugomba kukurekura nawe ukajya mu bindi. Ni akahe kantu ugiye kuducurangira wigendera se, bro? Kamwe se? Wenda nushaka tube dutanu cyangwa tubiri, ariko Ngambwira ko ushaka wowe. Nanze igitebwe se? Njyewe indirimbo ushaka kabisa kubwira Abanyarwanda unabereka ibyo uzi wayishyiraho kabisa ukabibereka, nta kibazo. Ok, twagiye. None ndaririmba ihe, man? Baririmbira uko nagiye Bugande se? Nta kibazo. Ukuntu uraka ari sawa. Rero si uko ntesitaye neza, man? Ko ntesitaye neza? Harya buriya hari ukuntu bajya bavuga ngo kuko nagiye i Buganda, harya babivuga gutera? Ntabwo mbyibuka buriya. Buganda, urashaka ko ngucurangira uko nagiye Bugande? Okay, wagiyeyo, niba waravuyeyo n'amahoro nabyo ni sawa cyane. Ni story, man, y'umugabo. Ama story y'umugabo ngo yagiye Bugande nyine, yarabonye ngo y'u Rwanda ngo ubukene bumurembeje. Buriya ngo yabonye abantu bajya i Bugande bata ubutindi, nuko nawe ajyayo. Ati nanjye nagira nka buta kandi Yamburirwa imbarara. Niba yarambuwe, niba atarambuwe, ntabwo mbizi. Okay, ngiye gushaka akaririmbo kamwe, man, mbaririmbira. Nta Sibyo? kibazo byose. Basezera. Okay.